Twazishyo gaheranisha. Muri Mulela manukamo. Rayon Sport cyambere gihaje twanje na Kisegunda. Gaheka kubitemo. Kwa kane natangira imyitozo. Kwa kane. Ubwo mje nashoje. Ejo bundi kuri takenye. Bavuye ku munane bagiye kurenye. Pe. Hey. Uyu munsi ndingo hari aba inama yo kwegeranya no kukuringaniza no gushakisha no guhibikana. Ngo barebe bisabwa kugira ngo imyitozo izatangire. Uyu munsi mutangazaje ngo nagihindutse. Ku masaha y'umugoroba. Isa 11. Rayon Sport ishobora gushyira hanze undi mukinnyi w'umunyarwanda. Ariko cyane banza wumve. Wavuga ngo ngo murase. Nagihindutse 11. Dushobora kuza kubona umuriro wa Rayon Sport. Ariko se kwa makuru angeraho avuga ko Mangara bamuretse. Mangara simbizi. Yoya yitwa Vidice ntabwo yitwa Mangara. Usengimana Faust umudefense. Wabijoje. Ntabwo ari byinshi muri Rayon Sport. Igihari nicyo nicyo asa 10. Ariko mbanze nyitangira ubutumwa nyitabarize. Nyisabire rwose iributsa abafana. Tugabana nayo neza cyane rwose murena nta kibazo irabwira abafana. Ati nyaboneka ibyo mwadusabaga twarabikoze. Cyangwa se turi mu nzira zabyo. Turimo turabazana. Uruhare rwacu murarubona. Omborenga yaraje, Sefu yaraje, Rukundo yaraje, Nishari yaraje. Ati rero mwibuke wa mwana mwitu wanyu. Mukubite mubangura. Kipenzi cya washabiki. Mhm. Kiungwa mtundu mtundu. Mzariwa wa Gikonda Muhira Kevin muramukunda. Miliyoni ngo zibaye 8 muzamure amafaranga maze byibuza. Amakuru nabonye bavuga bati zigeze kuri 15. Fan Club mu cyumweru gitaha nazo ngo zishyira hanze imisanzu zimaze gutanga. Raka. Rayon Sport rero ku mugoroba yifashe iryijoro. Urumva rero ni das. Irari joro. Isa sita z'ijoro hari hageze rutahizamu uje muri Rayon Sport mushya. Mukanya wambonye nazengurutse kuri telefone ndyongora n'abantu bose barambwiye ati bubiretse nako twakubwira izina nitukubwira igihugu turakuza ucukumbura nabi oya ngo bashyizemo ngo aperi yamuhiga ngo aperi ngo yabamagaye ngo izaka mu hoteli yose urabona ibyo yabonye muri mahoma urabona ibyo yabonye muri mahoma itamuhiga irahiga umuntu utariho iyo reyo rutayizamu ngo yaryamye urateri Jeffo tatanje kuba ngo ari umuntu baza kwerekana ni kangamo. Oya Jeffo makuru ufite ni umunyarwanda. Ibyo ni ibyawe. Ubu berekana isa 11 nagihe. Sana none ni intwaro. Ko ngo umudefanseri bashobora kuzagura n'umunyamahanga. Intwaro umunyamahanga. Intwaro kirimbuzi ubiraryamye mu hoteli. Irahabaye. Ngabo nusha kumwe na cye hirya bose basetse abanyongera kuri gose cyo wabiretse. Cyangwa ari muri Esperanza sha. Wakwinaga muri Esperanza. Ubwo byose zaragenda bagukingura. Ajagajaga biriya byuma. Barabigukingurira. Eh. Shakisha amakuru yo rutayizamu. Ku mugoro w'umuntu navuye hano mu muryo rwara ndamwandikatse wicaye ngo tuganireho. Abareyo barankwepa bose. Ukaba ufite amakuru ko ashaka kuba bamwakiriye. Ba kandi nkubwira ngo amakuru yawe ntasizanye zo ku kibuga cy'indege. Ndi umuntu wo muri rero ambwiye ati sa 11 turatangaza ariko n'umunyarwanda cyangwa ari kunyobya wa muganga. Kugira ngo nange ntashakishe. Akaba ari umunyamahanga. Nakubwira nyamara ariye yakuyobya. Kuko ngiye umunyarwanda umudefense ruvugwa ninde? Semabure n'abanyarwanda. Semabure niwe bashaka. Semabure ngo barananiranwe jo. Oye mabure wewe birarangira ni eh ubwo no gukomeza kuganira ariko ngiye nkubwira ngo uwo mudefense aje kuba nawe ari cyarutayizamu okay gikaze se cyangwa cyikugira yewe bambwiye ngo uwo ngo ngwaperi ngo yara yimuhigano hose ngo mu hoteli ngishakisha ama nimero ngo yakore ariko reka ngubwize uko nani ndo umuyobozi wa pe mbonye mbona fite mbaho mahari ariko tuwaje kwivugira ngo mutazi cha nakwibwa mu kinyo wa rewa wakwiba gomezi wakuba gomezi gomezi wese wa undi rero sport yafite mwakuje cyangwa kamara wo joronga akantu ka kikamo aho hano mbabwiye ko nange ninjoro banyakuye numva hari makanyamuneza nyamara niho ari ndakubwira ngo saa sita z'ijoro abantu baraye ebana bose ebana bareba ngo na tracking ngo abantu bamwakiriye ngo bayigemo bashaka umuntu bahamagara yabavuye mu kipiswe urumva ariko wambwira no ndasarambwiye bashakije tracking iyo umuntu bareba bavuganye
itransferi ndayikura era kanumva na sinzi njoro banyakuye baseka ariko batabikoma baze kubikoma bavuga ati kipe yacu sha urayibona sha uza wabonye ziguya mu kibuga yego wabonye banyuri na wa mujuti wanyo ni nyamirambo yanyakuye mbwa ati ayi kipe yawe iragwirirana nzayitsinda urumva ko akunda bakoki urumva ndibaza se bari yo kubose bari mu kuma magara mu gitondo babyutse banjongoraho urumva ko nanjye akikango nkageze bambwiye ati ariko se ira kipe yawe igwira mu kibuga tabagira rwose bakinyi banjye mfite umunani batarajya mu kibuga urumva nanjye nkanga kanga akagira nanjye nanjye kipe yanjye ntihagararaho ariko banyocejwe umunwa ebana bankubise none mu kanya nicaye ahangaha mbona iki mesaje kiraje atari rwose ku kibuga cy'indege ku mugoroba ko abantu bakiriye umuntu abantu ngo baribwira batanaze uburu n'umweru ati umuntu wari wambaye ingofero ku mugoroba gutya na gutya uramuzi w'urubyiruko ngo yari yitwa ikigofero ejo yari ayambaye koko n'umugabo wari wambaye karokaro amafaranga wavuze kuzamba ngo mbahe ko ntayo wampaye rwose wowe kuri keve reba akanyenyeri ariko nagakanda gatanga kariho nareme kuri telefone nakwi byose cyangwa ni ameze nk'ikigabo ariko narigiye kukivuga kandi muraziranye sha mutangaza ngo cyabwiraga abantu ati mutwerere kikazajya kigenda kiyishyura none zabyiri ngo uhaye sizo we wazibaraga ngo batwerere cyajyaga mu bantu kibara mu gihe ati mutwerere dufite ubukwe kandi ntasi n'uwahavi cyane mbaye gikubita ngo ati fata ntuzagire umuntu ariko uteze ibibazo ati aya ni menshi byane yangaye utazatuvuga kuri radiyo kikihembaho nacyo none rero mutangazaje nawacunze akandi kanyenyeri abonye nko nkuhaya ya keve kandi wenda ubwo ni serivisi mwakoranye rero mutangazaje ngo bidapfa bidapfuje isaha 11 Rayon Sports iratangaza indi mesaje ndayakiriye rwose Rayon Sports ngo irashyira hanze umukinnyi ariko rero saa 11 mutangaza mushakisha cyane nakubwiye ngo sindyame telefone yanjye nuko umuriro wari umaze kugenda ujye ucendera ariko nari niri muri ebana gushakisha ariko atari nka kabanga ariko kandi nkubwiye ngo rutayizamu avuye mpuzamahanga ufite uburyo uvuze ngo iratangaza abantu barimo ariko jayi wambwa ntibankora ugasanga kabanga wigeze ubona reyimukabiriza wankora ugasanga ni kwasi wigeze ubona hari byinshi kiramo wigeze ubona reyo hari ibikabye kiramo bankoza hagati bamwira ngo ni umwato ugasanga niwe ndababonye wa munyezamu pasiyanse mu rwego rw'ikigo cy'indege bati ni umwataka modeste yari amwiye igihe bazanaga gomeze yarambwiye ati kiriya kintu wayo ni kamara hari kireba nka peri ujya kurwanya kiriya kintu kiragonga yiza kurwanya kiriya kintu we ubonye ucyambaye kuri abantu baranditse ngo ariko se niyo siporiza nyuma basiketeri ngo kiba kigonga ye none ngo peri ujya kuyiba umuntu uzanye bawe uzanye kamara izanye dinjeke uwo wajya kuyukanguzanye se oya bo ntabwo Rayon Sports yabakabiriza ngo irazana umukinnyi ukomeye irazana umukinnyi ukomeye kabange se kabange rero yigeze mukina no kumbuka ibana amafotoye kabange arasanzwe ariko rero nanone ibyo mwavugaga nubwo tuvuga ati amukubise eshatu zitaha wa muntu we Faustin yerega no muri ibiriya bihugu nabyo ni nk'ibyo byose abataka bashize ndetse wageze ngo apere ajya gushaka mu mediateri muri izo zagana ni uko idakeneye y'umwataka ariko ubwo ntawe ariya wa munyaburezil mbashiriyeho ntabwo mugeze muto ariko wamugana munyaburezil ni Joan Batista twamukomojeho bwo bereka ifoto ye no mu mediateri akina hagati semaji mwenyekiti arakabya ngo afite macho ine anaweza kuangalia kwa upande wa kulia na upande wa ushoto akitoa pasi za hapa na pale Victor Mbaoma hawezi kupokea hizo pase kwa sababu ana shoti. Ubwo rero uyu mukinnyi akaba akina hagati mu kibuga avuye muri Serie D.
Ni ikipe bita Fozido Ignacio. Enka yanyu ni Paruwasi Saint Ignace. Ira yo kukamonya. Ni Paruwasi Saint Ignace. Kukamonya wa Paruwasi Saint Ignace. Baita Fozido Ignacio. Ye Saint Ignace. Niba ni Dubai yarakinye wa muntu. Reba mu Dubai yakinye. Ni Dubai. Aperi leo ni dasoba ngaperezanye umukinyo wa Paruwasi. Ignace yu none si Ignace yu ni iki sinye Saint Ignace. Oya ni ikipe yo muri Serie D hariya muri Brazil. Ya Paruwasi. Aba Brazil muzanye niyo bawuha. Eh akinye ibyo uvuga akinye mu bara bo mu ikipe bita ngo ni Masfu Club. Kiciro cyakaje. Oya Brazil araho badahahira. Abanya Brazil ntaho badahahira. Aba abameze nka Karinyondo. Uravuga uti ni muri ntuza muri inyuma yangaga. Karino yari umunyangora. Umuntu yaje bamukaza. Yego yari afite ubwenge bwa Brazil. Yaje bamukaza. Umenye tarahamaze nibyo. Zirazira kandi. Yari bitagatifu aka Brazil kitwaga Diego. Karacenga ariko ni kamenye uko akoresha umupira. Ariko hari uwore yazanye ngene nabona. Yaga nawe yaramuswa. Da Silva. Silva nyamara Rafael. Ako polisi nta munya Brazil yatunze. Yarabatunze Rivaldo na Nani. Na Hernani. Eh. Babaswa ariko na. Ya Rivaldo yari umuhanga yashyiraga imitego. Rivaldo yari umuhanga. Kavumba kuko yari yabimurushaga. Oya. Nakareka. Kavumba kuko buriya Kagere niwe watsindaga cyane. Nagere ni watsindaga cyane Rivaldo akaba kabiri Kavumba akaba gatatu. Zakakaza. Batista ngo iyo kipe ngo ni Ariko zose za Paruwasi za Do Ignacio. Eh. Paruwasi za kayiki gusa uyu mukinyi nyine ntagaje gusinya muri aperaje muri test. Bazamujyana muri Sekafa. Babonye ngo yabende rya witwa ntu zavuze ngo iki kuri video. Ninde. Wari SG wari on sport witwa King Bernard. Kuri tube. Kuri tube. Bamushaka kuri tube. Aje kuri tube. Kuri mujye. Ugabe na yagiye kuri tube. Kuri mujye. Nimujye kuri tube muramusa. Eh taga tube. Eh ati mujye kuri kwa mujye kuri tube namwe mujye na kuri tube. Ukwicukurwa. Ukala kapitasi ukajya muri kitwa tube mate. Wakazi. Eh tube mate. Aha, ko rero nibyo kuri PR. Nibo mu nya Brazil wayo. Ariko aracyari muto uyu munsi Mamadou Sy arahagera uyu munsi ku mugoroba mwataka hagategerejwe umuwinga w'umunya Nigeria ndetse n'umuwinga w'umunya Zambia nabo barahagera uyu munsi. Okay, nakaza rero n'umu mediateur w'umunya Mali nyine nawe mu minsi mike turaza kubatangariza izina rye kuko manager ya wa APR yamaze kugerayo ubwo ibindi byose muzaba mumenya ku munsi w'ejo cyangwa indi minsi.